Muraho neza, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, twe turakomeye turashima Imana, aya masaha kuba tugejeje Imana ihimbazwe. Dushimira abantu bakomeje kudukorera subscribe na share na comment, muri ab'agaciro hano iwacu. Turabazirikana rwose, turabasuhuje aho muri hose hatandukanye, turabasuhuje. Rero twihanganisha n'abantu bari mu bibazo by'intambara, bakomeze cyane, Imana ifite uko izabikora bikagenda neza. Rero murabona hano mfite umutumirwa, ariko kino kiganiro tugiye gukora kiraca ku macano yombi, kuri Wambuche no kuri Ambuche, si Ambuche. Wambuche. Sasa ni Ambuche. Tafadhali. Ambuche n'itara ry'umurenge official. Rero iki kiganiro kirahanyura hose. Sawa, nguhaye karibu wegere. Tumekaribia, turegereye. Sawa, wogira icyo ubwira abakunzi bacu. Mumeze gute? Mumeze neza? Natwe tumeze neza, turashima Imana. Muri Kenya habaye imvura n'imbeho nyinshi, ariko murabona ko tumeze neza. Twabyambariye. Hanyuma tugejejwe hano n'amakuru atari menshi kandi atari na makenya, ariko ni ingenzi. Hanyuma ku mazina yanjye nitwa Mutoni Sonia, ndi umukobwa w'Abega, ndi umwishwa w'Abanyabyinshi, ndi umukazana w'Abasegege, ndi umumama w'umwana umwe, mfite umugabo n'umwana umwe. N'umugabo. Ni umugabo umwe, umwe rutoki. Hanyuma nkaba ntuye muri Kitengela. Aha, ngira ngo ni ibyo by'ingenzi, hari ibindi. Abakeneye ibindi birenze ibyo ngibyo baze mu Inbox. gikari, inbox. Hanyuma nkorera ku kinyamakuru cyitwa Ambuche Entertainment. Tukaba twagirijwe hano uno munsi, twishimiye kwisanga ku itara ry'umurenge official. Karibu sana. Nibwo bwa mbere. Nibwo ariko bwa mbere. Mwumve ngo amakuru tugiye kubavugira ubwa mbere nyine. Ni aya mbere. Ni aya mbere nyine. Hanyuma twaje gukora ikiganiro twakoze ubushize, itara ry'umurenge yagikoreye hano ku itara ry'umurenge, natwe tugikorera kuri Ambuche. Noneho tuvuga nyine, twari dufite n'umutumirwa uvuga ukuntu byamugendekeye, avuga inkuru yiwe uko byagiye bigenda. None uno munsi wa none haboneka abandi bantu bitokeje, tutazi ngo bakonkobotse bavuye hehe, baza guhinyuza ibyo umutumirwa yavuze kandi atari byo. Ni ukuvuga ngo ni na kampani Nta kibazo. ntinazwi, ni kampani zikorera z'abajura, abajura. Tutazi ko turarwa ariko zivuga. Tituzi, tuvuga ngo ntituzi nta igira ngo aka ofisi kamwe hariya mu mujyi nako kaburiwe irengero, ubu nyine ntago agihari. Ntago agihari. Bahunze aho ni ukuvuga ngo ibaze nawe kampani ifite ofisi imwe mu gihugu cyose, no mu gihugu kimwe. Kimwe. Kandi Apana, itwara mu kandi Rwanda hagati yobaye. Kandi Mu itwara Rwanda se yobaye. kandi itwara Iri abantu hano. bose. Ntitwara gusa ngo abantu bo muri Kenya, n'abo mu Rwanda irabatwara, itwara Abanyarwanda, itwara Abanyamurenge, itwara Abakongomani, ntivangura. Ariko wumve ngo iri ahantu hamwe muri Kenya. Ndaguciye mu ijambo. Uravuze ngo noneho ubu ngubu bari basigaye bavangura. Bakeneye gusa Abanyamurenge. Bakeneye Abanyamurenge. Abanyamurenge kandi nizo nka zabo zo kuragira. None se ko ntwawumva nyine, kuko ntwayumva ko ari zibabaragira nyine, izibabaragira bakaza kuvuga. None nabashije kumirwa muri iki gitondo. Ni ukuvuga ngo nagize gutya nimba twashuguri twanje, mbona umugore n'umugabo baricometse, bariteretse ku ntebe, bambaye complet. Ni complet. Uzi ko muri complet. Uzi ko naboneraga complet n'abana. Ubwo se baje kudukangisha complet mugana tuzi. Kuba dukangisha complet, inifomo, ko baririmbiye korali. Ariko none Ngira gutya mbona bariteretse muri complet, imyeru yasaze, nayo itari ni imyeru, nayo itari imyeru, kandi sinzi ukuntu nyine iri aho ngaho. Tujya tubona baricaye ngo twiyamye Ambuche, ngo twiyamye ngo itara ry'umurenge, ngo official, ngo baravuga ngo ibintu mufite uko muratekereza, ariko Ariko ko muramenye n'ibyo mwamuvuga kweli, abantu ko baraza gutaka ububabare ko bararira, ko bafite, banyazwe, banyazwe. Namwe mukicara mukavuga ngo ko barabesha, Barabesha. Kurazana amafoto muri galerie yawe ngo aba ni abantu ngo Ngo bagiye, bagiye. Nanjye nkuzanire galerie kugira ngo aba ni abantu batagiye, Batagiye. bariwe amafaranga. Ukwiye ni truth wazana Natwe ukicara kuri kamera ukavuga ngo ngingo ngo ngaha amafoto ngo y'abantu bagiye. No mu kiganiro cya mbere twarabikubwiye. Nimba ahubwo waje gukora ikiganiro Ntiyategereye. utategereye Ni ukuvuga gusa ngo iwe twakoze. yabonye Yamakonkoboka gusa. Yamakonkoboka gusa. Ni ukuvuga ngo yabonye thumbnail, abone na titre ihari, abone na biriya bikonkoboke by'abibyi bariya twashize thumbnail, iwe yamaze gusaba yicara. Runezerwa ntiyigeze ahakana ko hari abatagiye. Abataragiye natwe turabazi, ni abahano. Barahari. Turabazi. Baragiye. Uretse n'abahano, hari n'abandi b'inshuti zacu tuzi bagiye Cyane, tuvugana nabo. Bajanywe nabo. Ariko hari n'abandi bibwe, batwaye amafaranga yabo. None ko baraza gutaka Icyo wowe umuntu w'umugabo ukaza guhinyusa ngo ni ukubeshya, ngo nta mafaranga bafite. Uyu nguyu Ayo batanze ni wowe ni wowe wayabahaye. Uricara ukavuga ngo umugabo mugenzi wawe ngo yaje ngo ibi bintu nta bwenge yabishizemo. Ngo hari ibimenyetso. Ntuzi icyo akora. Ibimenyetso turaza tubikwereke kuko Oya, nabo uyu mugabo babyemeye kuko amafaranga karicara yawe umugabo bayagize. mugenzi we ngo yaje muri ibi bintu ngo nta bwenge afite, ntumwishyurira inzu, ntumuhahira, ntumubesherejeho urugo, n'ayo mafaranga yatanze wowe wowe yamushakiye. Tuwayamushakiye. Nta n'ayo ufite nta nawe. N'ayo ufite nawe kuraza kwicara ngo Cyangwa ntibanayatanze. akabanza karagiye. Akabanza ni nk'aho kahombye ahubwo. Akabanza karagiye mwana Eh? we. Akabanza kari kari mu nzu karagiye. Ay, bano mwe none ahubwo mwebwe kubera afata nibwo utabafata akabanza kose bakajyamisha mu nzu zo muri Kenya, isaha n'isaha yora ipu. Oya ye, none karagiye, iri ni hahamuka bafite. Ahubwo uzi ikintu cyo nabonye, bano bantu bashobora kuba barashoye mu ka kabanza kabo, noneho Kaba kagenda. Noneho bagakenera ngo Kabo se cyangwa bavuze ko ababyeyi Oya, ni ak'ababyeyi, ariko kubera ko bari bakabasingirije kari akabo. Noneho reka nkubwire, baba bari kukishyura bamaze kugerayo. None Kari akadeni nako. Ni ukuvuga ngo uzi ikintu ushobora kuza, bano bantu Ariko bana- bashobora kuba baratanze kari akabanza kabo, noneho bagakenera ngo aba bantu babagirire impuhwe, ibo babatware kubera ko babavuganiye. Ariko aba bantu, iyi kampani ni iy'abajura kuva hasi kugeza Hasi. hejuru. Niko ko baraza kuvuga ibyababayeho, abenshi bafashe amakeredi Oya, kugira ngo barebe ko n'abagezeyo bagerayo. Oya, n'abageze Barangiza uzi ko n'abagezeyo kuraza kuvuga ngo- n'abagezeyo muzabahamagare, ntibakivugana nabo, barababurutse kubera inzira Barababurutse. z'inzitane babacishijemo, inzira mbi babacishijemo, ukuntu babahangayikishije, ukuntu bagezeyo batiruzi. Nta soni nabarangiza nawe ukicara ukavuga ngo Umuntu abanyamurenge ngo baza bica ibintu. Ngo baza bica ibintu. Ese utudorari 100 nimba banatuguhaye, natwe nimba bataranatuguhaye, so bavugishwa gusa. Niko twatu uzi ko ikintu cyo nabonye, uzi ko n'aba bantu babaye utugara mu bwoko ari ukubera inda yabo nini. None bagutereye tubiri Bamutereye akadorari 100, natwe bayaduhaye twayanze. Idorari 100 ntizotuma uyobya undi Bemuka muntu ngo atange amafaranga arenze miliyoni 2, hanyuma ujye idorari 100 wamusatira kuri kamera. Kamera utangire kubesha ngo mu mujyi turahazi, ngo ofisi yabo. Ese niwe uzi mu mujyi kuturusha twebwe? Ntituhazi. Irahari. Iyo Irihe? ofisi iri Ntiyabuze. Iri he? Yaburiwe irengero. Ko bagiyeyo bakagerayo Ahubwo uyu nguyu we We wanakoze tuzi n'ikiganiro, nta n'amakuru baguhaye bakubwira ahantu ofisi yabo iri. Turi no kubashaka. Ngo kurajana ngo umuntu twajanye ngo yarashitse, ngo iwe ngo aradepoza, ngo kubera ko je ntarifite amafaranga. Ese namwe mwayabura ko mwamuvuga ngo abandi ngo niwe badafite amafaranga? Abandi nibo batindi, Hari nibo ayo mufite bakene. mwebwe? Ngo ariko ngo ubukene ni bubi, ngo Hari ayo ubutindi mufite? ngo ubutindi ni bubi. Iyo muja kuyagira mwamwicaye aha ngaha ko twese turi imfungwa. Oya, iyo yanazigiriwe ntibari guca no muri izi nzira, mwari bwa mugenda mukishura indege yanyu iri private Aya none ahubwo mukagenda. kakabaza karagiye. Eh? Ahubwo Akabanza none karagiye, nihahamuka mufite, nihahamuka Oya, mufite gusa ahubwo. nyine ikintu cyo cyantangaje, wa mugabo we Nawe wa n'umugore mugore we we. Nawe wa mugore we, ibi bintu rwose, inda yanyu ireke kubavugisha Kuba nini nimba amagambure. Babahaye utwo dufaranga, mugende mujye neza, ariko mureke kwirirwa Mutuze. Mugira gute? Mutuze wenda Muza gukina ku mubyimba ku bantu mubyimba batanze w'abandi bantu. Uzi amafaranga abantu We, babishyura. umuntu w'umugabo unaniwe gutekereza ngo uze kuvugira abanyu, warangiza ugatangira ukaza Ngo uranyomoje kubapfobya, ngo iriya nzira ngo uranyomoza. irahari, ngo abantu ahubwo bakomeze bashore. Nimba ihari se wayishoye mwabo bavandimwe bakagenda Igora. Oya, abo badepoje, ikintu conezeza co ni uko bobwosha bagenda, ariko baramutse batagiye namwe bakabajya ako kabanza kagashirira mu nabi muri bariya abahungu, ariko Nta n'isoni. Uzi ko hari abantu, mwa bantu mwe mudukurikiranye, hari abantu bo mu kwezi kwa cyenda bakihaye abari Message zirahari. Bakihaye abari Message mu kwezi zirahari. kwa cyenda. Message Turaje zirahari. tuzibahereze. Message zirahari z'abantu. Nabonye uriya mugabo nyine ahise avuga ngo se ngo dufite ikimenyetso. Iki ngo kimenyetso gishuwa. bafite? Ngo kubera Na ko message runezerwa uriya karavuga ngo nazane ngo aho yishuriye, ngo ashobora kuba ngo yarishuriye ngo kubajura ngo batariwe. Hanyuma se abo bajura akaba ariwe wemera kongera Kuyishyura. kuyamusubiza, kuko nyine baba bavuga Kuyamusubiza. ati naceceke, bamusubize ibyangombwa byiwe, Bamusubize bamusubize n'amafaranga. n'amafaranga. Abo kandi se ni abajura? Noneho wewe washyize ahatari abajura. Vuga ngo nimba ari hahamuka wagize, nimba ari utwo namwe mwatanze twahiye, izo mugende Oya. Mubimenye. Gusa nikigeze n'ikintu cyo kirenze, nimureke mwebwe nimba bakorera mwe mugende, ariko Mugende. mureke abarigwa amafaranga yabo nabo bayagarurirwe. Batake, Ibintu batake, byumvikane, bagarurirwe ariko mureke amafaranga kuvuga yabo kandi mwariya ibintu muti- nibinakomeza gutya, kuko niyo kwishana icyangombwa cy'umuntu afite aho yishuriye, afite ibibarega byose, ariko ibi bintu Mwarangiza ntimubizanemo imikino. Ntimubizanemo imikino. Nimba wowe uvuye iyo uvuye kurama wumva ko niwicara mu ntebe zawe, kurama wumva ko uravuga gusa ngo bareke urusaku, bareke kugira gute, reka urahaza abandi uko Guhaga se bararira. Guhaga haza capati. Ha? Hazi ko byibura uhaga n'ibishyura umutsima uvuga ko wahaje wahaze nyine, naho kuricara gusa ukavuga ngo umugabo mugenzi Mugenzi wawe ngo ngo karabesha, yashizemo. ngo karabesha, Karabesha. ngo afite ireshari. Arabesha. Ishyira ku Arabesha, yaje mafaranga yiwe. kwivugira amafaranga yiwe we. Ninde urusha Ukamuzanaho Runezerwa umukino. gukora? Uramurusha gukora? Runezerwa umurusha gukora? Unarebye neza mu bantu bakoze amabizinesi bagera ku mafaranga akomeye, Runezerwa bari mu ba mbere hano Kitengera. Mu buryo tuza kwicara Ari kuri hano Kitengera. Oya, byonyine hari undi munsi Wowe wari wayagera? Hari undi munsi yari yamubona kuri kamera ngo aze kuvuga ubusa. Runezerwa, hari undi munsi wari wamubona kuri kamera yicaye hano ngo karavuga ngo byagenze gutya na gutya na gutya? Tekereza nyine ikintu cyatumye aza kwicara kuri Aza kwicara kamera kuri kamera. akavuga ngo ntiyabeshaga, kuko uzi ikintu cyonyine, iyo mpambesha wenda mpambesha, sinoza ngo nicare ngo mvuge ngo gutya na gutya, nzi neza ko ari ikinyoma. Cyane. Ariko iyo afite message ko baranavugana, ngiye dukorana na wa musinganiro, baramaze baramuhamagara turi kumwe, twanarikodinze, record turayifite, bambwira ngo ibi nibyo wahisemo, iyo reka tukagusubiza amafaranga yawe neza. Akaga ati nababwiye inshuro nyinshi munkura ku mbuga zanyu, kababwira mbabwira ngo uku nyine wigize ya ju, aya mafaranga nta nayo uzabona, n'ibyangombwa nta nayo uzabona. Jewe Yaje nkimara kwicara gukora kuri kiriya kamera uko azi ko byarangiye, yagerageje inzira zose, yabona aravuga ati reka njye kuri kamera, basi nkangure n'abakiriya batekereza kuyashoramo babyihorere. Ndakubwiye ngo wa munsi ukora kiriya kiganiro cya mbere, tumara kugikora, uriya Eric yarampamagaye wenyine, mwene nyiri kampani, yarampamagaye arambwira ngo wa mudamu we, ese iki kiganiro wakoze wagikoreye iki? Ndamubwira ati se aha yavuga ngo se gituma nashyizeho amafoto yiwe? Ndamubwira uwo Amafoto ye gusa nuko tutari Urumva? tubonye nuko Yewe. turagushiraho. Ndamubwira ati se- Tuzagushiraho kuzoza usubije biriya byangombwa Ndamubwira byabariye ati se abantu ubabazwe batwaye. n'ifoto, tubabazwe n'amagambo umuntu yaje gutaka amafaranga yiwe wamuriye wowe Eric, ngo amafaranga ngiyo ga ngo ye ngo bavuge ngo ibyo bavuga ngo ndabizi, ngo amafaranga iyo ndayazi, ngo ariko se ngo gituma ushyiraho ifoto niyo iguteye isoni. None Oya, umuntu utarayemera. Atewe isoni n'ibikorwa bye bibi. Umuntu utarayemera uyu Jackson ngo niwe uhaza kubipinga. Uhakanye se Uza nta n'akazi baguhayemo, tunazi niyo biva niyo bishirira. Wewe icyo wagwanira twa dufaranga twawe washizemo udakeneye ko dusha, ariko Nimba hari nta yindi nyungu wifitemo, ntibaguhayemo n'akazi, tuba runazi ngo ni ukuvuga ngo icyo ufite uyu nguyu aravuga ngo dore mba no ku mbuga zabo ngira Ku rubuga rwabo. Bafite imbuga zitatu. Tunabizi nimba ari n'imbuga natwe Bafite ziriho. imbuga zitatu. Nimba utanabizi, zitatu. Message navuze ejo mu kiganiro Eric ntiyayisibye, wari ubizi ko nyifite Hari kuri ruriya rubuga hari yashyizeho. imbuga Wari zitatu. ubizi wewe? Hari imbuga zitatu. Hariho urubuga rw'abantu bakeneye kujayo, bakeneye gukorerwa nyine, bakeneye guca muri ziriya nzira. Hari urubuga rw'abantu batanze bishyuye amafaranga igice. Hari urubuga rw'abantu bishyuye amafaranga yose. Ariko Warangiza wowe ukaza ushobora kuvuga kwicara ngo nanjye ndi ku rubuga. Ngo ndi Kuba ku ku rubuga se bivuze uri ku rubuga se twebwe ntitururiho? Oya, kuba ku rubuga bivuze iki? Bikubwira kuko tutaruriho n'ibiki. Iyi message nakubwiye ejo mu kiganiro, hari warayinyoherereje wowe. Abantu byibura Sinayikuye ku rubuga. Abantu nimuzamuja no gukora n'ikiganiro muri Muze babiri, mubanza muzamanza byibura murebe. mwicare muvuge ngo ibi bintu tugiye gukoraho dufitiye iyihe nyungu, birangiza iki, Birangiriza iki? biragira gute. Nturebe gusa ku nda yawe, wa mpamvu wakomeza gusa ugahaga, ukumva ko ejo wohemukira abandi ugahaga, bagabo. ejo ugahaga, ugakomeza ukavugira undi, ukica gahunda z'undi muntu, ukica Ubwo uburenganzira busambo bwiwe, mufite. ukica inyungu ngo kurahanira inyungu utudora 100. Ukuraza kuvugira abana batipe b'ibisambo kugira ngo abandi bakomeze barengane gusa. Nimbaga wowe utabafitiye impuhwe, umva twe twahagurutse kubavugira. Twahagurutse Umva, kubavugira. Tuzagikora, uzasohora dusohore, usohore Usohore, dusohore, dusohore ikindi. Usohore kandi niko bari kuri thumbnail tuzaduzuranyaga Twese, n'amafoto mwese. ahubwo ariko Ahubwo twashyizeho cyangwa nimba nawe mufatikanyije nabo utubwire ngo dufatikanyije kurya ano mafaranga ya bano bantu, ubitubwire nawe. Gusa turabizi ko abantu bose babibonye baciye ubwenge, bashize ubwenge ku gihe. Hari Hari abavuga ngo ababarira Oya, babavuga no, ngo mwabadamu mwe mwakoze neza kuba muvuga bino bintu. Tutarashiramo amafaranga yacu. Natwe hari bamwe bari bafite kuyashiramo. Hari uwanyandikiye ejo ngo yiwe. Ngo uko muri famille, ngo uko bakaba bakoze amafaranga kugira ngo umugabo wanjye Oya, hari uwo azagende. nzi nawe yari ari mu Rwanda, ari muri Urumva? urwo rubuga, nawe yari yatanzemo amafaranga igice. Yaragiye, mfite message yaranyandikiye, yarambwira ati: "Njye sinshobora kuja kuri kamera, sinshobora kuja kuri kamera, ariko nanjye bandiyemo amafaranga, bandiye amafaranga. Noneho ngiye ndi nishakira gusa ibyangombwa byanje. Amafaranga bagende bayihorere bayajye, ariko nshaka ibyangombwa byanje." Cyane, kandi bafatanyije n'amafaranga ntibagenda. Ntitwahakanye ko ariko bagarura batayagejejeho abantu, ntitwahakanye ko batayagejejeho abantu. Mfite message z'umuntu uriyo. Oya, ye, Nzamura ko amapassword. kari amaja Mfite message kari amaja z'umuntu uriyo. Kuvuga ngo erega ngo tureke kubesha, turabesha, kandi bene nyiri byababayeho bari bicaye hano bakabivuga. Wowe Jacques uza uri kandi uza kubabeshuza, ayo mafaranga niwe wayabatangiye. Hari umutipe uriyo batwaye, yaranyandikiye ngo yabanje kunyandikira nyine message, arambwira ngo: Ndaza. "Iyo uza kumbaza aya makuru neza nkaguheza mpuriye ahangaha." Ndamubwira ati: "Ngambwira, ndakora part two." Arangije arambwira ngo: "Man," yaranditse arambwira ngo: "Man, barankoreye ariko ni abajura. Ntiwabyumva nanjye icyamfashije nakoze mu ba mbere, maze abenshi nasize Mozambique n'ubu babihamya. Pasipoti yabo nabo pasipoti zabo mu kwa cyenda." N'ubu. Mu kwa cyenda. N'uwo mutipe. Mu kwa cyenda n'uwo mutipe. Ahubwo uwo mutipe, ahubwo iyo ntazi ko hari abo mu kwa cyenda, kuva mu kwa cyenda. Runezerwa niwe yakavuga. Akavuga ati Uwo Runezerwa mutipe. iwe nta makuru afite, ahubwo menshi kuva mu kwa cyenda. Kuko bakiriye. Hariho abantu bari Mozambique batwaye, barabwira ngo baje gutegereza viza zabo, kugeza n'uyu munsi baracahicaye. Babuze n'uko bagaruka, babuze ibyangombwa. Bari aho ngaho gusa baricaye. None akambwira ati Runezerwa iwe ari kuvuga guhera mu kwa mbere, ariko hariho abantu bo mu kuva mu kwa cyenda. Njye nagize Imana kubw'amahirwe yaje ngira gutya mbona viza yanjye irasohotse, genda genda. Ariko kuva nagerayo nahise mbabloka kuko baranyambuye, ni abajura. Arambwira ati: "Njye sinshobora kuja kuri kamera, njye ibintu bya kamera ntabwo mbishoboye, n'ibya social media ntabwo mbishoboye, ariko abo bantu ni abajura." Ahubwo abantu bamenye ubwenge, warangiza we ngizi message turazifite. Singizi. N'amarecord Ubwo nawe ngaya. karaja kuvuga ngo karerekana nawe ngo abagiye abagiye se twaraguhakanye. Tegera no record. Naje ku rubuga, kuri ruriya rubuga njye nari ndiho nari yewe ntabwo naje ku rubuga, kuri ruriya rubuga njye nari ndiho, nari kuri rumwe. Nanone narababwiye ati: "Umuti wanyu twawumenye, niba ari uguhangana mwashatse turahangana ntabwo aho bigeze, pasiporo munzane n'amafaranga yanjye." Ah, nari mbabwiye ku rubuga ati: "Se ko mwarambeshe ngo tugere kuri office, none twahageze twababuze." Ah, none niba bari kukubwira ngo usibe kiriya kiganiro, banze ukireke, ahubwo njyewe nanubwira kare. Uri kumva? Hanyuma wowe ukaza ukavuga ngo abantu bari kubesha. Iyi si kuko ubizi, iri ni ijwi rya Runezerwa. Iri ni ijwi. Kandi abagana. Iri ni ijwi rya Runezerwa. Iza message wayibona? Izi za message ni zose izabo. Ni izabo. Ni izabo. Noneho bageze n'aho baramubwira ngo Runezerwa narekera aho ngaho, agende ngo agere isambo, ngo ajye bamuhereze ya pasipoti yiwe. Uri kumva? Iyi message ni ndende pe. Isome nayo bayibone, ngiya. Kandi bari baranababwiye ngo baramwohereza amafaranga kuri M-Pesa. Bari kwemera amafaranga batariye, kuko bavuga ngo wenda ngo ashobora Basomereye. kuba Ngiyi basomereye. Dore yaranditse ngo: "Amafaranga ari M-Pesa, nabikubwiye. Pasipoti nihagera n'amafaranga ndahita nyohereza, uconfirme ko byose ubibonye." Ubibonye. Byose pasipoti nihagera uhere ko umpamagara ngushirireho amafaranga, ni umunota umwe byose bihite birangira. We. Aho. Jackson. Warangiza Jackson ukaza ukavuga ngo amafaranga ngo wenda Kuko turabeshya, ngo wenda ntiyashizemo kuko turagira ubwenge, ngo karemera amafaranga atariye. Cyangwa noneho ntabwo ari bo kandi nimero zabo tuzifite. Karemera Twarivuganiye. Oya, karemera gutanga amafaranga atariye. Wowe reka Nimba tuvuge ko nani tuvuge ko uyu nguyu yayobeje, tuvuge ko Runezerwa yayobeje, yahaye abatari we. Eric karemera kwishyura amafaranga atariye. Ntabwo ibyo biramutekereza ibintu Ubanze utekereze, mugacishamo ubicishe nk'inshuro nk'igihumbi kugira ngo ubitekereze byibura kugira ngo ubone kwicara kuri kamera uze kuvuga. Ukuvuga. Mwebwe mureka gutera abantu isesemi. Abandi ko bararira, bari mu mazi ko bararira, nawe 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 kuraza ukicara ngo ni ubujiji bw'Abanyamurenge. Ngo ubujiji. Ah, iwe se umunyamurenge. Ubujiji bw'abanyamurenge, ukicara ngo ubujiji bw'abanyamurenge, ngo gutanga, ngo kumva gusa ngo ugiye kuja hanze ukamutanga amafaranga. Abagabo si abo ugaburira se, abo wishyurira inzu, Urabwira abo ko babwira ko ari ubeshejeho, injiji. abo ugize ute? Urababwira ko ari injiji. Ubarusha se n'amashuri? Ubarusha Ubarusha kweli? iki? Wenda ushobora kuba ubarusha kubyibushe, ikindi ubarusha ni igiki? Ari ifaranga ntuzibarusha. Cyane. Nta niki n'aka karesha gutya ariko. Ariko Mana, ariko nta gahari. Ujya bino bintu bigiye byarambabaje pe. Nanjye Ukicara njyewe ugashira umuntu kuri byatangaje. thumbnail ngo karabesha, ngo turabesha. Babirinde. We turabesha Ahubwo se. Birinde mwebwe mukeneye kunyagisha abantu. N'abajura nabo bafatikanyije n'abandi bareba. Kuko Kuko icyo bazavuga ngo uzambwire uwo mugendana, ngo nkubwire uwo uriwe. None Ni ukuvuga kubera ngo ko ari abajura. Uri mu kobo kamwe n'abari abahungu Abajura. b'abizi, ntawe mutandukaniye. Yesu wanjye! Nta tandukaniro ryawe n'uriya Ubwo n'abari twagufata abahungu gute babiye kweli? amafaranga. Twagufata gute uza kwagarirwa abantu babarira abandi bariye amafaranga, wewe Jackson? Mureke tureke gushakira views aho zitari. Eh? Tureke gushakira views aho zitari, ngo twishime hejuru y'abandi bantu, mubwire abandi bantu Kuko wagira ngo ibigoryi. Twebwe nta bwenge dufite ku buryo Oya. dutera kamera tukicara Ugira- aha ngaha n'umugabo ungana kuriya waje gutaka ibyiwe ngo Oya, uraza si we wenyine, kubagira. Message zirahari nyinshi. Wabonye wa mukobwa waduhamagaye? Eh. Yatubwiye ati: "Sinkeneye ko mundikodinga." Ariko aba bantu bandiye amafaranga ahubwo Hariho Imana abakobwa, hariho Imana idufashe batugarure ibyangombwa. Kararira, akarira, akarira, akarira. Yavuze ko adakeneye kuja kuri kamera kubera kuko umutekano wiwe. Erega ntitubizi, niba ushaka kurya amafaranga arenga y'umuntu miliyoni zingahe, no kumwica wowe mwica. Si uko nyine. Hari ukumwica kurenze kuriya. Urenze kuriya, umuntu Uzi akaja umuntu mu madeni y'abandi, muri crédit z'abandi, aho yashakisha kugira ngo arebe ubuzima, warangiza wowe ukaza No kumwica wowe kumwishima hejuru. mwica. Ukayaryama Ntaho bitandukanye no kumwica wowe mwica. Tuza kwicara uvuga ngo wa muntu ukarabesha, uzi ko neza amafaranga ye miliyoni zingahe zirimo, warangiza ukavuga no kumwica wowe mwica, nta tandukaniro. Uriya mukobwa akararira, yarize, Wewe yarasigaje amafaranga uradutangaje make gusa. N'ubu nyine yo yatanze. Uradutangaje yewe. Nabonye nyohereza ikiganiro ngo mare ndamubwira: Ibyo ukoze urishuwa kuko kino kintu uvuze kuko ari byo." Nawe aje kunsubiza ngo se ngo jewe ngo wowe ufite ngo ibimenyetso. Ibimenyetso birenze Uriya muntu niwe wicaye waje kubyicarira avuga ko akaza kubivuga. Amafaranga ye yagize. Yarabahaye abantu barenga batanu Oya, nabonye muri comment kuja hanze. bashobora ngo kuba ngo ari ishari, ngo kuko ngo yatanze Eh? abantu, ngo ahubwo Ishari ntimugira n'ubwenge. Ishari ry'ikawa ubwo Abaheza n'abo bantu, oya, abaheza n'abo bantu ntibaba bamwishyuriye, ni ubusa. Uko nyine. Yabikoreye umutima mwiza, Eh. yarangiza akaba ariwe agira ishari wowe muzanyemo. Kandi nawe ntiyahakanye ko hari abataragiye. Hariho abagiye. Nicyo kibazo yavuze- cy'aba bantu, ntibaba banategera n'ivyo biganiro. Ntibaba banategera n'ikiganiro. Nico kibazo. Mugende wewe Jackson, nimba ukeneye gukora kandi ikiganiro, uzobanza ugende utegere biriya biganiro twakoze. Ntiyavuze, ntiyahakanye, yaravuze Ntabwo ati hari yahakanye. abagiye, Ntabwo hari yahakanye. na message dufite z'abariyo, ariko inzira babacishijemo, uburyo ki byagenze, ntabwo ariko byakagombye gucamo. Barahari abariyo, i message Baragiye. nasomye ni umuntu uriyo. Kandi nabo Yaragiye kandi nibo twarabigaye. bamutwaye, ariko ari kuvuga ati n'abajura bamwe, hariho abari Mozambique n'ubu nyine babuze uko baza, hariho abari hano badafite ibyangombwa, hariho umutipe uri mu Rwanda yararushiwe yigendera mu Rwanda ashaka gushaka akazi gasanzwe karakora. Hari undi wansi aravuga ati: "Njyewe bitewe n'akazi nkora sinkeneye kujya kuri, ntibinyemerera kuja kuri kamera." Nti ariko abantu ni abajura bandiye amafaranga yanje. Oya, none ko bavuga ngo kuva mu kwa cyenda iriya visa twarabisobanuye ejo, iriya visa ya Schengen ni hagati y'ibyumweru 2, iyo yatinze igira ukwezi. Noneho Jacques, uratubwira abantu bo mu kwa cyenda, Kuva mu kwa ukaza cyenda, kuvuga ngo turi mu ngo kwa ngo kangahe? Kugenda ngo nyabuna ngo buri minsi yose ko murarekana Gusa ngo udufoto tw'abantu ngo wagenda, oya, tw'abantu bangahe bagiye. Oya, karazana galerie, karazana muri galerie ye ngo dore ngo aba bose ngo ni abantu bagiye. Bagiye. Kwereka nanjye nkuzaniye galerie yanjye, noneho nkubwire ngo aba Y'abantu bose ni abagarutse, aba ni abibwe batagiye. Nibo Ibyo ni benshi, ibisobanuro nibo benshi wazana. kurenza ku bagiye. Ibyo ni ibisobanuro wazana. Si Ngo bari bagenda next week, baragenda, ariko abakene nibo bagenda benshi, barabiba. Kandi ikigutangaza ko baranabibase, ugenda nabo akaba ari wa wundi wenda bahagurukiye ibo bonyine ubwabo babikunze. Ariko abo mu kwa cyenda kuki batagenda N'uyu kandi mutipe rero barishyuye? yarambwiye ati kuvuga ngo ugende, hari andi mafaranga ku ruhande utanga yo kugupushinga, Aho, ugatanga Kubwire amafaranga ngo baragupushinga, kubwire ukaba usanga noneho arenze ayo wari gutanga. Nibyo zivyo. Ni ukuvuga ngo utifite, wabonye gusa amafaranga ye ya tike, ya tike ari aho y'iyo ngaho. biriya bindi byo gukora. Ahubwo namwe Muri mu utwo guhitamo twanyu bwo kugira. bazatujya noneho ukazoza kubivuga, Ariko bavuga ati Mana nanjye banyibye, ukabyivugira wenyine ntawe bigusabye. Nabonye muri comment zawe wari wanditse ngo ibintu wakora ngo ndabizi neza ko uzongera kuza kubivuga ngo ntawe ubigusabye, nkaba uzaza Inde se? umukure nk'umwuka, Inde. uzaza nkaba Jewe uzamwica. Sinamera nk'uyu nguyu uhaye uza kurya ubusa ngo nindangiza nze kubesha hano. Novuga ukuri, ubyanga akabyanga, ubyemera akabyemera. Hariho abantu batazatamikwa bro, hariho abantu batazabajya Hariho, barahari. umwanda, hariho abantu batazabajya Ubusa. Hariho abantu batirukankira inda zabo gusa, bareba no urengera urengera ukarengera n'abandi ukarengera bantu. N'undi muntu ukagira impuhwe z'undi muntu. Ishyire mu mwanya w'aba bagabo, ayo mafaranga abatunze ingo zabo we. Ariko warangiza wowe ukaza gusa ngo kuraza kuvuga ngo rega bano bantu ko barabizi. Uricaye urahaze, Hmm? mwambaye complet, uraje uravuze we, uravuze we, kandi ukaza wamuseka igitenge ukaza. Unyibukije complet za ruguru. Izo niko babaga bita ngo ni complet. Niko izo kuri Noheli, kumwe babaguriraga kuri Noheli, bakama bagura mwese imyenda isa kugira ngo mugiye kuririmba ikorari, niko nabo babigenje. Oya, ariko niyo kampani mwaje kwamamaza, ngo niyo mpamvu mwambaye izo za complet. Barayamamaza se? Bazi n'aho iherereye? Muranayamamaza, muza n'aho iherereye ubu nyine, ariko Mana ntibazi yanjye. n'aho iri. Umva. None ko baraza kudukangisha ngo ba David bandi uhaye utonda, ngo ba David baragiye uretse na ba bajanye, jewe David. Ndanabikubwira neza, bajanye umunsi David agenda niwo munsi Eric yagiye. Mbikubwire neza, uyu Eric mwene nyiri ino kampani niwo munsi bajanye. Oya, none n'igitangaje gituma atagumye hano. Oya, igitangaje igitangaje ni ukuntu yama avuga ngo noneho ngo dufite n'ibihamya, ngo ibihamya bigenda ngo by'abantu ba Kitengera baragiye, uretse n'aba Kitengera baragiye, aba Kasarani baragiye, aba nanone Bagiye mbere bigikunze, kuko twarabasobanuriye, turababwira, mberekana ya message, ndayibasomera, ndababwira ngo mbere yo iyi passport iba ikenewe umuntu umwe, uwo basabiye kuja kwiga, uwo. Ariko kubera irari ryabo, urumva ibihugu byakolonijwe na Portugal niyo baza gushakira biriya za Mozambique amaviza, niyo yatumye ga bose mufata kandi mukaza mufata mukarurunga, bakaba benshi kandi ari umwe umwe. Urumva rero nimba mwumva kuko ambasade yagiye ibavumbura, nicyo nababwiye kuva umunsi wa mbere, ndababwira mubwize abantu ukuri. Nimba ambasade yarabavumbuye Mozambique, ubu nyine ntimwo bakigerayo. Oya, ibintu byoroshye, mugarure amafaranga y'abandi mwariye n'ibyangombwa, abagiye mwarabatwaye kandi barakuze. Kandi barabyishyuriye, si Bagize ubuntu. n'ayo mahirwe. Si n'ubuntu, barabyishyuriye. Cyane. Hanyuma abataragiye aho mutatwaye kandi bari bashaka serivisi, mubagarure amafaranga yabo n'ibyangombwa n'ibyangombwa, byabo. Amahoro atahe, are Cyane. Jackson ajya atuze, atuze, genda amererwe. Amererwe neza nawe. Nimushake none uwo muzamutwarire n'ubuntu, turabahanguye, twamuhanguye. Umugore yavuze ngo azamushakira. Azo akaramushakira. Oya, mu gihe ataraboneka, gendera umuntu Jackson, turamuzamu. Umugore yavuze ngo azamushakira, bazamushakira. Ngo karamushakira vuba cyane. Oya, Naramushakira ubwenge. Twasabiye ino kampani mukazadutwarira Jackson, tafadhali. Ni mumutware ku buntu. Turabahanguye. Oya, neza. Turabahanguye Jackson. Mana we. Jackson bamutwarire ubuntu kugira ngo amahoro atahe, abantu byibura tumira kuka. Mutware Jackson ubuntu mu gihe amafaranga ataraboneka, ni umutware. Ukuri nk'umuntu w'umugabo ukihagarara, Igo. ukavuga ukuri. Igo ni ukuri pe. Ukavuga ukuri, ukarenganura abarengana. Agombye kuza kuvugira bagenzi bawe, noneho wowe ubahakanye. Uhaye ubahakanye kandi uko bahakanye, noneho ku bintu z'amafuti gusa. Kandi nawe uzi neza no neza kugira ngo ukuri. Ufate abandi mubate mu mwobo w'ubujura we, ariko munagira n'ubwoba bukeya, mushishikariza abandi kuja kunyagwa kweri. Oya, si Nicyo ngaba kimwaro nani yarabamamariza kuri munyamakuru wa nimba ari Kayore, nimba ari atuye na nimba ari Kayore, nimba ari ruriya Rugenzi, ntiyabamamarizaga? Muzagenda mumubaze amakuru yabyo. Rugenzi yarabamamarije, uzagenda usubire no mu biganiro byiza bya mbere. Rugenzi yarabamamarizaga. Ubu nyine yarekeye iki? Uzagenda uje kubaza. Uyu mugabo arantangaje kweri, kuradushira kuri thumbnail ngo bano bantu ngo babirinde, ngo babeshe. Babeshe. Wabanje basi ukabanza ukicarana n'umuntu, n'uriya muntu basi waje kubivuga abizi neza, yarabahaye abantu barenga batanu, ukamwicaza mukaganira, ukamenya ikiganiro icyo cyo ugiye kuja gukora. Ariko apana kwa mukonkoboka aho uvuye utanategereye n'ikiganiro ngo ba uje kugira complet mugani w'abavuga. Umva, amakuru yaraye anga, ntabwo dukeneye gutinda mu makuru menshi. Twarakaye kubw'abantu b'inda nini, inda zanze guhaga. Mukeneye muzature ubwangati. Amakuru yari ayo ngayo rero, turabakunda. Murakoze. Mukore subscribe, share, Kabisa. comment. Hanyuma abantu bo ku itara ry'umurenge muze kuri Ambushi. Kabisa. Abantu bo kuri Ambushi muze ku Muze. itara ry'umurenge. Cyane. Turabakunda, bye bye.